Ibibazo byawe bizagira iherezo. Nubwo ubona byiyongera, ndago yakwibagiwe. Ihangane mwene data, bizagira iherezo. Mana itabara, Mana iruhura mubabaro wawe, Yesu arawuzi. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana, turasanga mu gitabo cya Hagayi. Ijambo ry'Imana turasanga mu gitabo cya Hagayi. Hagayi tugiye gusoma umurongo wa 2. Hagayi ibice 2 umurongo wa 2 haravuze ngo: ariko rero komera Zerubabeli we, niko Uwiteka avuga, kandi nawe ukomere Yosuwa mwene Yosadaki umutambyi mukuru, mukomere nawe muntu wese wo mu gihugu, kandi komera kuko ndi kumwe nawe, niko Uwiteka avuga Nyiringabo. Katwongere dusubiremo. Ariko rero komera Zerubabeli we, niko Uwiteka avuga, kandi nawe komera Yosuwa mwene Sediki mutambyi mukuru, komera nawe muntu wese wo mu gihugu, kandi mukomere kuko ndi kumwe namwe, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Mwakira ijambo ry'Imana. Katwongere dusome ijambo ry'Imana, turasanga muri Yeremiya ibice 40 umurongo ni uwa 4. Yeremiya ibice 40 umurongo wa 4 haravuze ngo: noneho rero uyu munsi ndakubohora ngukureho iminyururu iri mu maboko yawe. Nushaka ko tujana, uze tujane i Babuloni, uze tugende. Mwakira ijambo ry'Imana. Haleluya, haleluya. Dusomye ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cya Hagayi. Hari umusozi muremure wari uri imbere ya Zerubabeli, wari umusozi w'ikigeragezo, wari umusozi w'ibibazo. Mana irangije iramubwira ngo: yewe Zerubabeli, humura ndi kumwe nawe. Rongera imubwira ijambo rikomeye, rangije iramubwira ngo: Zerubabeli, reba uriya musozi, uhanurira umubwira ngo: wa musozi we, wiyita iki mbere yawe, mbere ya Zerubabeli wiyita iki? Yewe wa kigeragezo we, wiyita iki mbere ya Zerubabeli? Mana ishimwe cyane. Afite ibibazo byari bimuremereye. Reba ikibazo umaranye iminsi, reba intambara umaranye iminsi, urangize uzihanurire zibwira ngo: yewe wa musozi we, yewe wa kigeragezo we, wiyita iki mbere yanjye? Ibibazo byiyita iki? Intambara ziyita iki? Ibibazo byiyita iki imbere yawe? Se kuba ubukene bw'iyi si iki? Uyu munsi buhanurire, uyu munsi mubwira ngo: waba ukenewe ndagusezereye, mubwira ngo: waba ukenewe ndakwirukanye, mubwira ngo: yewe wa kibazo we, nubwo kimaze iminsi ari ubugumba, vuga ngo: waba ugumba we ndagusezereye. Rangije avuga ngo: yewe wa musozi we, wiyita iki mbere ya Zerubabeli? Wiyita iki mbere yanjye? Ufite ibibazo bikuremereye, hanurira uwo musozi w'ibigeragezo, bye ngo: wa musozi we, nubwo nta kazi gahari nonaha muri aya materaniro, hangana ugahanurire. Kabwira ngo: "Wakaziwe, ndaguhanuriye, banguka kuri njyewe mu izina ryande? Rya Yesu." Nshaka kugira ngo uhanure ikibazo wari umazemo iminsi. Se ni uburwayi, ni intambara, ni ugutotezwa? Hangana ugihanurire, kugira ngo: "Wa musozi we, wiyita iki?" Naho rwaba ari umusozi gungana na Karisimbi, hanura ubwira ngo: "Wa musozi we, wiyita iki?" Ni imiryango se? Hanura uvuga ngo: "Wa muryango we, wiyita iki imbere yanjye? Shaka guturana mu mahoro, shaka kugendana nawe." Wa muryango, uwuhanurire, uhanurire, uwubwire. Mana ishimwe cyane. Ngeze ku mugabo bitaga Yeremiya, ari mu ngorane, ntabwo yatinye ikigeragezo. Mana irangije iramusanga ngo: "Yewe Yeremiya." Noneho uyu munsi ariko Umwami w'abami twamuha amashyi. Oh, haleluya! Yewe Mwami w'abami, tumuhereze icyubahiro kuko ashoboye. Noneho uyu munsi, noneho iyi saha, noneho aka kanya ndakubohora. Kira kubohoka mu izina rya Yesu, kira gutabarwa mu izina rya Yesu, kira kugirirwa neza mu izina rya Yesu, kira imbabazi z'Imana mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Mana ikeneye kukubohora, Mana ikeneye kugutabara. Yewa musozi we, wiyita iki imbere ya Eliya? Yewa bibazo we, wiyita iki imbere yanjye? Ndakubohora noneho uyu munsi. Rongera Yeremiya abwirwa ijambo, Yeremiya 30 umurongo wa 3. Mana iranga ijambo rya ngo: "Yewe Yeremiya we, ndabaza, ndagutabara, ngwereke ibikomeye biruhije utamenya, bikuruhije muri iyi minsi." Mana ije kukuruhura, Mana ije kukurwanirira. Nubwo ubutayu buhari, Imana ije kukurengera. Nubwo uri kubona akazi gatinze, Imana ije kugutabara. Ayiwe ngo: "Humura, ndacu uzaba." Iwe, humura, ndacu uzaba. Mana ishimwe cyane. Yigeze isanga Saduraka, Meshaka na Benedego bari mu itanura ry'umuriro. Bari banze gupfukamira ikigirwamana. Nubwo ubukene buze, ntuzapfukamire Bayali. Nubwo indambara zihari, ntugapfukamire Bayali, kuko Imana ije kukubohora. Yewe wa musozi we, wiyita iki imbere yanjye? Barangije barakomeza barasenga ngo Umwami Nebukadinezari ngo ajye kureba mu itanura, babyo ngo: "Harya ntitwajugunyemo abagabo batatu baboshywe, ariko turi kubona ishusho y'uwa kane sa na marayika?" Rangije arababwira ngo: "Yewe Saduraka, Meshaka, nimuve mu itanura." Ariko uyu mwami w'abami tumuhereze icubahiro. Mwami w'abami, basha gutabara. Nebukadineza aravuga ijambo, aravuga ngo: "Mu isi yose nta mana ibasha gukiza bene aka kageni. Imana yatabaye Saduraka, Meshake na Benedego mu itanura ry'umuriro, iyo niyo Mana." Haleluya! Niyo Mana ikwiriye icyubahiro, niyo Mana ikwiriye gutabara, niyo Mana ikwiriye kurengerwa, niyo Mana ikwiriye kugirira abantu neza. Iyo niyo Mana. Nta yindi mana nzakorera. Nta yindi nzaramburira amaboko yo, nta yindi nzaramburira, oh, nta yindi mana nzakorera, nta yindi nzaramburira amaboko. Mana irashoboye, nta yindi mana bari bazakorera. Bavuze ko batapfukamira ikimasa, Imana itabara, Mana irengera, Mana irwana intambara ikayitsinda. Iyo niyo mana tuzagira ute? Tuzakorera. Iyo niyo mana nzakorera, oh, iyo niyo mana nzakorera, yo iyo niyo mana nzakorera. Mubyeyi ati iyo niyo mana nzakorera, Mana itabara, Mana iruhura mubabaro wawe. Yesu arawuzi. Igihe nari nihebye rimwe, ndangije nja mu buvumo bwitwa Matahane, ndangije ndavuga ngo wa Mana we, rero ndaje imbere yawe nje kukubwira ibinduhije. Njimara kugera ku muryango, Imana irangije iravuga ngo mwana wanje, utarinjiramo nari namaze kukumva. Haleluya! Utarinjiramo nari namaze kukumva. Nari maranye iminsi ikibazo, ngiye kubona mbona umwami w'abami angoreye imirimo n'ibitangaza. Mbona umuntu aramba amagengaro Eliya, ngo burya ngo Imana ikomeje kunkomanga, ngo rwose ngo numvishe nshaka kukugurira fanta, ngo ariko ndayohereje kuri telefone, hari ahantu hatari network, ngiye guhagarara hejuru, ngiye kubona mbona message ati durururu. Ndangije ndavuga ngo Mana ndakubonye, ndangije ndavuga ngo Mana ushimwe uhabwe icubahiro. Ibibazo byawe bizagira iherezo, nubwo ubona byiyongera ndago yakwibagiwe, ihangane mwene data bizagira iherezo. Yobu yarageragejwe inshuti ziramwanga, nawe waragerageje imiryango irakwanga, wabugize icyo uvuga ngo ndajambugira, ihangane mwene data bizagira iherezo. Ibibazo byawe bizagira iherezo, nubwo ubona byiyongera ndago yakwibagiwe, ihangane mwene data bizagira iherezo, ihangane mwene data bizagira iherezo. Yobu yarageragejwe inshuti ziramwanga, nawe warageragejwe imiryango irakwanga, wabugize icyo uvuga ngo ndajambugira, ihangane mwene data bizagira iherezo, ihangane mwene data bizagira iherezo. Haleluya! Bizagira iherezo. Naho intambara zaba nyinshi bizagira iherezo. Mwakira ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu.